Imana ibahoresha kuri ujanye n'umuntu ushobora kubuza umuntu ariko iyo mutaratora ubugenzi umujana uzutanga uziko abantu bamwe uzubamenya ko ku matara ubugenzi unaya protokole refere yavuze izogesho yigiye mu byo basohoka garuka kurasha Fashona kuko bavuze ko turi hano kandi nshimira pasiteri Revera twazanye twararushe gukora ko turi abantu bane sebazika turinginga turore dufata imodoka tushike duhe kugira ngo mwereke ko nta kibazo gihari reka mweze nimero ya bofu Revera Maisha none umwibarize Urubango twende wacu twavuze twakaze twereka muhamagara umutima wa mumwira ngo nahamagara Revera araza tu turatambuka asubiraga kuzamunamiye n'ibiti ngo tujamo kukorokana kubera ko turaziranye nawe afite kwita ku cyumweru kamatwabwira ngo basezerere burundu ubaganire turabashaka imbuga utumwana dutoya hano waje kubaza ikindi cyokoza hano muri nyuma hafi aho turako dutora runaka aje kubwiriza ariko abarundi bo kwiyambaza mu kindi gihugu ngo bananire ngo uri mu muhanda ndabashimira cyane amen Imana Imana buriya ibintu byose bikemurwa n'intego gusa ntabwo bikemurwa n'ibintu byinshi intego buri gihe iratsinda ntabwo watsinda amayeri ntabwo watsinda imbaraga hatsinda intego nije twagusimba cyagasimba cyambere umutima wambwiye ngo nzogurire Revera Kositime iyo Kositime yitwike nayise ngo ni igitinyiro ku buzima aratega ibipimo uyu wacu yashotse amenye ibanga twebwe muri twateguye igiterane kuri paruwasi tuhitamo Revera nubwo bataramuhamagara ni ukuvuga ngo araduheza ibipimo iwacu tugira amakositime neza kandi tuzi gutora ibiraka byiza apana n'inyungu za bitanu ntabwo ni ukuvuga ngo ikiraka cyiza cya kositime tukidodeshe neza kandi nidufatwa kizozana kandi kirato njyewe tukagayo gusengeraga ibirato amashati ati ibyo bintu kandi murabona kuri ntabwo twaje gushaka amafaranga twaje gusa gushima Imana twaje niba hari abantu bakunda urukundo gusa sinawa Yesu mbitangira kuvuga ngo bakunda urukundo bene rwarundi mureke bakubwira akantu gatangaje kuva nuko rero bagize ibibazo ntabwo nasibaga kabiri tandikiye pasiteri bigeze nyuma ngo dukomeze nawe ga azabera n'undi musaza twanyuranye nawe ndaza kubwira ibintu byinshi ngo dukomeze dusenge kama ye urambisha amabanga y'ikanisa n'ubwo ntari bambwira bimeze ngo dukomeze dusenge gacece bwaca basanganye revo bimeze ngo dukomeze dusenge nuko naramwandikiye kugeza ku munota wa nyuma nyandikiye ko bafite amashi